ubundi se iyi ni intungu cyangwa ni ishapure mu mwatetse nase kwari byaba yasinze sane ndekanye twari no nyamo y'imahirye kwanza mugire na wabirye ndabona mwese ntabasha kuhagera ariko hari icyo mushaka kubabwira biteze amatwi mwese muri kumva ndakumva mugomba kumwuba nk'uko mwuba muri kumva neza yego papa nimumukoraho nimumutuka nimumutoteza nimugira gute ni nk'ahari ngiye muzamubikoreye iyo turi kubyumvikanaho ukwari ukwameze mu byakira uko nguko mugomba kubana nk'abavandimwe ari wowe musaza we ari wowe murumuna we mwese ari nawe mama mugomba kubana nk'abavandimwe iyo turi kubyumvikanaho ibyo ndabivuze nta wundi munsi uzongera kubisubiramo ubwo birarangiye nibyo ngibyo ndabyumvise rwose ubwo abavandimwe be Papa, I'm so sorry. Iyo mvasa amafaranga uba wampaye mu ntoki yo gukoresha nkorera urugo rwawe
No, ugomba kumbwira ati umuceri na uguzangaya, amavuta na uguzangaya, igitunguru na kiguzanga, buri kintu cyose ugomba kukimpereza uko akiguze. Nuko byumva neza. Ariko biratangajije. Nk'umuntu w'umugabo ubaza umugore ngo ubu niri bitunguru urabiguza amafaranga 600. Ngo mye mvuge. Urareba ugasanga gyewe ngomba guhumbya urugo. Eh, amafaranga bayatumye. Ntabyo nkubwiye. Eh? Ubu nise ubundi kintu maze ahangaha usibye kumpumbya gusa no mu buruba wagiye mu buriri ukamera gutya nk'uko wavuye muri firigo hari ikindi buri byumvwe umuntu azabyihangane ubwo ubwo urumva amagambo uvuze mu buriri ehe impamvu irahari ntamenya gusa impamvu irahari nyine umfo bwo asangari baba nyamagambo bawe bajanga gendo rero bari ni dore bari yanaba genda kumwakira okay gendo mwinjize nyine aze ari turebwe ari ntabwo ngiye injira Anita ni wowe? Amakuru? Ese Anita ni wowe? Eh, bitte. Amakuru. Okay. Uyu ngo uramuzi ni muza ko simbona kumugusana tugenda tugenda. Kapeza tupanye. Turavuga. Peza, Peza. Hayo nguhaye. Bwiri izo nkumizi iguhereza. Kugenda bona hayo guhereje Perezida chupa hayo guhereje bwira ni hahandi hanje ndaruko twari ni yandi ndaruko twari ni ligi genda mu cyo ufite yawunga unzoka hako afite amakode ameze gutyo nubundi abantu munywa amazi muraruhanya cyane niyo urwanye n'umuntu unywa amazi akubera ikibazo kinini